Uraho mushiki wacu. Nje gusengera rwose birengagize byahise urumva n'ubundi Yesu yaje gushaka inama zazimiye. Yangu sengere birengagize wenda gatozi kawe kaje mwaka cyangwa nawe birengagize byahise nje gusengera. Akongiye kuntera isesemi. Oya nabwo gutesesemi. N'uri Yesu. Emasengesho yawe se n'uri yaza gushaka inama zazimiye. Hari n'ibiryo emasengesho yawe harimo iki? Yesu yaza n'umushaka inama zazimiye. Nange yangu sengere. Ukizwe urumva Imana kwaki ukagiza kuntera umwaho nari gutera amasengesho yo nimba arimo amafaranga injira nsengera amafaranga eh nimba arimo amafaranga amafaranga se oya injira nyine nsengera nimba arimo amafaranga injira oya nange bangujyo ngusengere ntabwo amasengesho y'amafaranga ariko Imana nabonye numva amasengesho y'adafite amafaranga niyo ntunga niyo atuma amafaranga niyo gutunga nabonye amafaranga se amasengesho yawe arumva ariko nagusengera injira nimba ufite amafaranga imana amafaranga iza yaguha nta kibazo injira tubabwira ufite amafaranga wabona rero ukuntu ugiye kunsengera nkabona amafaranga dore ko ngiye gusengera kubona amafaranga ntabwo kubona amafaranga ari ukujya gukora kujya mu bikorwa bibi by'ubusambanyi hari ibindi bikorwa wakora kandi ukabona amafaranga gusambanya ntabwo ari uko ugiye kukumbura gukora gituma ubona amafaranga washaka n'akandi kazi wakora ubusambanyi ukabuvamo wajya no gucuruza nubwo buryo nabonamo amafaranga se washaka n'akandi kazi wakora imirimo irahari myinshi bitewe n'ubusambanyi washaka n'akandi kazi wenda wakora kandi ubona amafaranga washaka n'akandi kazi kandi wakora umubwire pasite imyaka ugezemo reba ukuntu ungana so ushaje ndashaje ni yo mana yawe yaguhaye iki muri iyi myaka ufite imana se reba ukuntu ungana ufite umugore se cyangwa ufite umwana nawe mfite yewe ndagusetse sibyo no kuguseka ndagushinyitse nta mugore nta mwana yebo njyewe mu buraya bwanjye mfite abana babiri urumva ko mfite inyungu ndakurusha mbese ubuzima bwiza kandi wowe ngo uri gusenga gusa mana yakumariye iki yewe jyana izo mana zawe hirya ahubwo reka nkuhe umushinga muzima umushinga wose ndumva ashaka kandi kana ngewe ushaka kandi kana kuko ndumva ashaka kugira abana batatu kandi wowe nta mwana ufite nibyo waretse tukaryama umwana wundi wa gatatu umwana se kandi oya pasteur bibiliya ibi ngibi by'amahoro bibiliya ubisize ku ruhande icya mbere buriya ni ubuzima bwiza none urajya ngo uzaguhamba n'ikara oya nanone kandi buriya no kutabizi uri umugabo mwiza ufite ubwanwa mana we n'amafaranga none waretse iyo mana yawe nta kintu yakugezaho kandi njye ndi tayari guhita nkubyarira akana sibyo ibindi byose ukabireka izira bibiri uzahita uzishyira no munsi y'igitanda si uzongera no kuzambura sibyo pasite ariko rwose ibyo mbwiye rwose ntabwo ndi kubyumva neza udatuma ndakarasa urakazwa n'iki se usa urabona aya masaha nsuye wapfa kugenda gusa